twongeye kubasuhuza nanone tuguma dushimira urukundo rudasanzwe mukomeje kutwereka. Twarabiyemeje, twarabihaye, kandi koko ntago tuzigera tubatenguha n'umunsi n'umwe. Uyu munsi mbafitiye igistori, ariko mbere yuko dutangira igistori cy'uyu munsi, ndagira ngo mbwire abantu bose batarakora subscribe ariko batwumva bicecekeye, nyabuneka mukande subscribe, ubundi natwe tubakubite ibi story tudahagarara. Nabatindiye, nagumye nicisha hirya hino, reka tujye mu gistori cy'uyu munsi. Umukobwa bita Cynthia yaduhaye igistori cye nyuma yuko yumvishije ibistori byinshi bigiye bitandukanye. Yagize ati, hari ku itariki 23 z'ukwa 12 2018. Icyo gihe nibwo yavuye hano mu mujyi wa Kigali, yabaga muri famiye y'iwabo, biba ngombwa yuko ajya kurira Noheli ku ivuko. Mu kujya kurira Noheli ku ivuko, urumva yamanutse tariki 23 hariya mu karere ka Bugesera, aho bita ku Gahembe. Byagenze gute? Cynthia yaragiye kwirira Noheli nk'ibisanzwe. Of course yagombaga guca mu isoko hari mu mujyi wa Kigali, akagurira igitenge nyogokuru we. Nta babyeyi yagiraga, yari afite just nyogokuru we. Agura igitenge, aba amanutse hehe? Amanutse mu karere ka Bugesera. Mu kugera mu karere ka Bugesera, of course yaciye hariya ku Gahembe, benshi baramuzi, ariko ntago ari ku Gahembe neza kuri kaburimbo, ni ukumanukamo mu dukaritsiye ukuntu. Genda asuhuza abantu bakuranye, abantu bagize gute, ko n'ubundi yari yarize muri biriya bice. Agera mu rugo asanga nyogokuru we yiviriye guhinga. Mu kuva guhinga amwereka impano yamuzaniye, nyogokuru we arishima cyane. Of course batangiye imyiteguro ya Noheli, bari kubaka bya bintu bubaka kuri Noheli by'ibiti. Muraza kunyihanganira, ntago nibuka izina ryabyo, ariko nimbyibuka ndaribabwira. Batangira nyine gutegura iminsi mikuru. Nk'uko mubizi hariya mu cyaro, iminsi mikuru bayitaho cyane, none special Noheli aba ari ibindi bindi. Noneho uyu Cynthia, of course baraye aho ngaho, baba bageze ku itariki 24. Kuri 24 uyu Cynthia yibereye hariya rwose mu dukaritsiye two ku Gahembe, atari mu isantere neza. Agiye kubonabona hari mushuti we bakuranye. Uwo mushuti we noneho we yaje kurira Noheli anitwaye, afite imodoka. Hari igihe usanga abantu mwakuranye harimo abagize amahirwe, ugasanga harimo n'ababashije kugura imodoka. So n'uyu mugenzi we rero bamwitaga Thierry. Agiye kubona Thierry aje n'imodoka. Kwagira n'imodoka, abaramubonye, abaparitse imodoka, araza aramuhobera ati, bite Cynthia, ndabona warakeye umeze neza. Cynthia ati, nawe Thierry ndabona usigaye ufite agaceri, ibintu n'uburyohe. Barasuhuzanya, babaciye no ku kabari, babanyweyemo kamwe. Ari akabari kabaga aho ngaho mu dukaritsiye, atari ku Gahembe. Gahembe hari centre ya Danje. Babanyweyemo akabyeri. Thierry aramubwira ati, bufasha kandi ntari bingereka mbanze ngere hehe, ngere mu rugo mbasuhuze. Thierry wakaba yaraje kureba ababyeyi be, we yari agifite ababyeyi be, nibura babashe kuba basangira Noheli. Abaragiye asiga Cynthia aho ngaho. Mu gusiga Cynthia aho ngaho, urumva Cynthia ni babademu nyine baba bakeye, bigira nk'abasireyi, ntago yagombaga kuguma aho muri ako kabari ari wenyine. Yahise afata utubyeri, amanukana twa tubyera muguriye, ndetse amanukanira nande, amanukanira
n'utubyeri yari guhereza nde nyogokuru we. Baragenda baba biganirira na nyogokuru yasanze anahishije, baba ndariye. Mu kurya, barangije kurya, uyu Cynthia yabaye nk'uruhukaho gatoya, akiryamaho nk'iminota 30. Yagiye kumva yumva, kuko aho ni ku muhanda, yumva umuntu avugije ihoni, ahita amenya ko ari inde, ari Thierry uje. Ahita abyuka. Mu kubyuka, uyu Thierry aramubwira ati se mwana, kubona Noheli turayinjiramo muri iri joro, watse tukigira i Nyamata tukaba twinywera byeri, ko hari n'abajama banjye turi buhurireyo. Cynthia batoke, reka ndewe kuntu nakina nyogokuru, mubwire yuko ngiye gusangira n'abacuti banjye. Yaragiye yinjira nyogokuru, ariko mbere yuko amwinjira abwira Thierry ati rero nyogokuru akunda byeri, reka tumusigire byeri, nitumara kumusigira byeri arandeka ngende nta kibazo. Of course ntiyari kwanga yuko agenda, ariko urabizi burya umubyeyi cyangwa se umuntu w'umukecuru nk'uri ukwiriye kumusaba uruhushya mbere yuko ugira ahantu ujya. Thierry Cynthia aragenda akina diru. Mu gukina diru basi abaragarutse abwira Thierry ati biciyemo, ati reka nitegure. Aragenda aritegura. Mu kwitegura yiha fresheri, yitera make-up. Kubona Thierry araje ati kuri muratinda, bimeze bite bagenzi banjye bageze i Nyamata, bo batangiye no kurisoma. Ati atoke barashoje. Baba bakoze iki? Baba bafashe imodoka, baragenda no mu isantere yo ku Gahembe. Of course nk'umuntu uba waraguze imodoka aba ashaka kugenda yipresenta, yerekana yuko nyine nk'umuntu wo muri quartier nawe yabashije kugura imodoka. Babaciye ku kabari ka mbere, babirishije akaburushete kamwe kamwe. Thierry yari yamubwiye ati ntugire ikibazo, uranywa ku yanjye rwose, yawe ntiwirirwe uyatekerezaho. Babakubise n'akadoze kamwe kamwe, basi bicishaho nyine mu dukaritiye, bisuhurisha abantu, babereka yuko Imana igira neza. Urumva n'uyu Cynthia nawe yari yiyemeye, yigize nk'umuntu wicaye mu modoka y'umujama we. Hari ukuntu buryo iyo wicaye mu modoka y'umujama wawe nawe uhita umera nk'aho wenda kuyigura. Byahe byo kajya ugasanga uracyafite imyaka nka 20 kugira ngo uzayigure. Bakatakata amaho bisuhurisha ahantu hari ako Gahembe. Baba bakije imodoka, bakomeza berekeza hehe? Berekeza Nyamata. Mu kugera Nyamata n'ubundi amasaha yari arimo arasatira mu masaa 10 gutyo. Abagiye hari mu kabari gakundwa cyane hari Nyamata. Ubu ntago kagikunzwe, ariko muri 2018 kari gagikunzwe cyane. Reka nirinde kuvuga izina. Baba binjiye mu kabari, basanga bagenzi babo bari ababire 3 n'abakobwa 3. Kuvuga ngo uyu Thierry na Cynthia bari babiyongereyeho, babaye abakobwa 4 n'abahungu 4. Barasuhuzanya. Thierry mbese yishimira kubona inshuti ze, azipresenta kuri uyu Cynthia. Tangira batumiza icupa sasha. Batumiza icupa. Cynthia yatubwiye ngo bahereye muri izo saa 10. Mu guhera saa 10 baranywa, bazanaga utuboro tune, udupeti tune, udupeti mitsingi tune, dore ko bose bari abafana baki ba mitsingi. Bakatumwa aho ngaho, ariko ibi brusheti biri kuza. Abokeje inkoko ya mbere ikaza, bakayirya, bakongera bagatumiza utundi tu round gutyo. Bakebutse bagejeje mu masaa 5 z'ijoro.
yumva kana Yezu kari ewana kari kegereje haburaga isaha imwe. Tsiyera babwiye Cynthia ati none kubona bwije ubu turasubira hari ku gahembe, yego ni hafi yaho kandi se twasinze ubusa imodoka umuntu yayitwara ati biragoye. Nta kindi kintu cyabaye. Cynthia yaramubwiye ati none tubigenze gute? Tsiyera ati nje n'abajama banjye twemeje yuko tugiye gukodesha ibyumba 4. Atize kuki mudakodesha ibyumba 8 kandi turi abantu 8, abahungu 4 n'abakobwa 4? Tsiyera ati asubwo urumva ayo mafaranga twayapfusha ubusa? Ati humura niba ari wowe bara n'ubundi n'abasheri babo wowe nta kibazo rwose, nta kintu kiri bube tu, we ntugire ikibazo uraryama hariya nanjye ryame hariya. Baragenda bakodesha ibyumba 4. Mu gukodesha ibyumba 4 munyumvire mwaka byaramwe ibintu bijya bibera hano muri iyi si. Baze ko Cynthia n'uwo mujama ntago bari boyfriend, ntibanaherukanaga, ntibanagiraga gute, ariko mwumva ukuntu iyi story aho kigana. Bakomeza kwinywera byeri ari nako banarya. Cynthia yumva ziramumennye, byageze nka 6:30 yumva zamukubise byadanje. Mukumva zamukubise nta kindi kintu yakoze, yabwiye Thierry naho wajama ati nje ndumva byanze pe, reka nigire kwiryamira. Yaramubwiye ati okay ntaribi wegenda uburuhutse gatoya. Abamuhaye urufunguzo. Cynthia aramubwiye ati se ko ntarebye rumu mwakodesheje? Aramubwiye ati okay reka nkuyobore. Baragiye mu kugenda. Cynthia abakuyemo inkweto, abakuyemo n'ipantaro, asigarana iby'imbere. Araryama. Mu gusa nk'uryama uyu Thierry yabaye nk'ugenda gato, haciyemo akanya ahita agaruka. Baramubwira ati reka none ngembe mfungiye inyuma nanjye ninza kuryama ndahita ngira. Thierry yaragiye agutumira akabyeri kamwe, ahita agaruka arafungura, asanga uyu Cynthia agatotsi gatangiye kumufata. Mu gutangira kumufata abamwicaye iruhande, atangira kumushotora. Aramushotora. Murabizi umuntu iyo yanyweye inzoga yanariye, ikiba gisigaye ni ugukora icyo umubiri usabwa, cyangwa se ni ukwishimira ibyiza byo muri iyi si. Aramushotora. Cynthia yumvishije nawe ubwe atakiri kubasha guhumeka, aba nawe atangiye kumushotora. Barashotorana mwoka byaramwe namwe muri abantu bakuru, ntabwo nababwira ibintu byinshi. Barashotorana bakebuka, banyweye agatunda nko mu minota nk'ingahe mu minota nk'icumi rwose bari barangije kunywa agatunda. Bumva ni uburyohe bwa danje. None uyu Cynthia urumva uyu mushuti we yaramajije kumva ikiri mu mubiri we, yahise nkaho ibitotsi bibaye nk'ibibura, avuga ati mujama aranshwanyuje. Kandi no mu kumushwanyuza nta bwirinzi bakoresheje. Cynthia yumva agatotsi kabaye nk'akamushiramo. Thierry yaba yikojeje muri douche kugira ngo inzoga zikuremo. Urumva Thierry ambwira ati ngiye ndumva nyishaka kunywa kandi sinshaka kuryama, iri joro ryose ndashaka kuraramo inzoga. Ati reka nimeneho amazi. Abagiye yimenya amazi akonje. Akiri aho ngaho akiri kuyimenaho,
abona na Cynthia yaraje ati nanjye bitewe n'ibintu dukoze tutari twabipanze nanjye ndashaka kwimenaho amazi. Baba batangiye kwimenaho amazi ari nako banashotorana kugira ngo ntibakebutse bongeye kwinywera agatunda nanone. Banyweye agatunda inshuro ebyiri. Wumva ukuntu bari bumvaga bashakana, bari bameze nk'aho bafite rukuru ziri kubakurura. Agatunda ka kabiri baba barakanyweye, akajuisi k'agatunda baba barakanyweye. Mu kukanywa bahise bambara basubira kwa ba bagenzi babo. Mu kugera kwa ba bagenzi babo, si bari abakobwa 3 n'abahungu 3, basanze hari umuhungu umwe n'umukobwa umwe. Barababaza ati se bagenzi banyu bari? Umva sha, ati se mwebwe ibyo muvuye gukora bo urumva baje kugira kunywa amazi hano? Nabo nyine bari kwinywera agatunda. Babatumije utubyeri, baba baranyweye. Bakiri kunywa akabyeri bakagejeje hagati, babandi bahasanze umukobwa n'umuhungu nabati tugereyo wana. Ati se bagenzi bacu urabona twe twaravukiye amezi 7, nabo baba bagiye hehe? Baba bagiye kwinywera akajuisi, bajya gushotorana. Barashotorana. Bakiri aho ngo bakiri kwinywera byeri, babona ba bagenzi bandi haje kapimwe, umuhungu umwe n'umukobwa baba baraje. Akajuisi kari karyoshye kwera, ibintu bya ruburyohe. Nta kindi kintu cyabaye. Ubwo amasaha n'ubundi yarimo arasatira saa 7:30, batangiye kujya basimburanya. Bamwe baza bicara banywa byeri, abandi bakumva nanone imibiri itangiye kubashotora bakaba barahagurutse. Cynthia na Thierry nawe bakumva imibiri yabo itangiye kubashotora, nabo bakaba barahagurutse bakasubira hehe? Mu cyumba bakirira iki? Bakinywera akajuisi k'agatunda, bakaba baragarutse. Iryo joro ryose baraye banywa, barara imibiri yabo ishotorana, bavaho bahaguruka bagenda bagaruka banywa. Umwuka byaramo bwabakereyeho saa 11:30 bakiri kunywa. Ariko saa 11:30 zagiye kugera, hari abatangiye gusinzirira aho ngaho. Urumva n'ukuntu bahoze bakora ibyo bikorwa by'abantu bakuru no kunywa inzoga, umunaniro wari wabishe. Hari abari batangiye gusinzirira aho ngaho. Thierry arababwiye ati rero zira roje twishyuye tureke kuzipfusha ubusa, twese turananiwe, reka tugende nibura tuziryamemo. Baba bagiye kuryama. Ariko umuntu wakoraga kuri waje urumva bamushyiriyemo kandi gaceri, baramubwira ati rwose utwihanganiye nibura utume tugeza nka saa 5. Thierry na Cynthia bari bashotoranye imibiri yabo nk'inshuro zigera nko kuri 6. Babandi bo nta wabashe kumenya inshuro bakoze ibyo bintu bijyanye n'abakuru. Cynthia akigera mu cyumba ababwiye Thierry ati ntago twasinzira tudashoje icyatumye dukora ibidakorwa. Cynthia yahise amusamira hejuru, bakora ibyo bakora, baba barasinziriye. Bicuye saa 5. Mwibuke wa muntu wa roji, urumva ntago wajya kumubeshya ngo urabona ngo ibiki. Wa muntu wa roji saa 5 yarari gukomanga ati mubyuke igihe cyanyu cyageze. Dukeneye gukora amasuku mu maroji kugira ngo n'abandi bantu baze kubona aho bagira.
ubwo kandi mwibuke noheli yarimbanyije imeze nabi. Barabyutse bose baroga, bahurira mu kabara bati rero abenshi tugiye kujya mu mafamiye yacu, reka tunywemo akabyeri, baduhe n'akaboyiro. Babahaye akaboyiro, banywamo n'akabyeri. Cynthia na Thierry batsa imodoka basubira he ku Gahembe. Abo bacuti be harimo abatuye iyo za Mayange, harimo abatuye iyo za Gashora, nabo harimo abafite imodoka, nabo baragenda. Thierry na Cynthia nabo bafata imodoka baragenda, barataha. Buri wese bagera mu gakaritsiye, dore ko bari baturanye. Cynthia avamo abagiye kwa nyogokuru we, n'uyu Thierry abagiye kwa papa we na mama we. Cynthia akigera mu rugo, nyogokuru amaze waraye ati ibirori kabisa, twahuye n'abacuti biki turanywa, tubona nta buryo twataha, twaraye twinywera rwose na n'ubu ngubu ibitotsi biranyishe. Nyogokuru aramubwira ati rero ngwino ubanze urye ibiryo byahiye. Mwibuke yaravuye ari agatogo n'akaboyiro, ngo ni akaboyiro nyine, ibintu by'ibitogo n'akaboyiro biragendana. Abariyeho utwariyeho, urabizi kuri noheli umuntu wese aba yatetse inyama, yasanze nyogokuru we yavuye muri za misa za mu gitondo kare kare, yarangije no guprepara, aryaho arangije kurya akajya yibuka ibintu yakoranye na Thierry. Nk'uko abyaramwe inzoga zizakorera ishyano abantu. Ikintu bita inzoga, ushobora kunywa inzoga n'umuntu mutaziranye, ugakebuka murimo murashotorana, muri gusomana, muri gukora ibintu byose, mugakebuka mukoze ibintu bitabaho pe. Inzoga rero ni danje. Uyu Cynthia yaragiye, arangije kurya abwira nyogokuru ati ndananiwe ngiye kuryama. Yaragiye araryama, yicuye saa 12 za nimugoroba, ubwo ni kuri noheli. Akicura ajya koga, fresheri n'iki, yambara n'indi myenda of course. Bigeze nka saa moya abona Thierry amuhamagaye ngo bimeze bite se? Ati se wahise tukagera ku Gahembe tukanywa amabiri ya noheli? Haku Cynthia n'ubundi akaba yari yumvishije hari uburyo Thierry afite potential. Burya hari abantu baba bafite stamina, ashoboye kabisa. Atangira no kumutekereza. Babagiye ku Gahembe, banywa ububyeri, bigeze nka saa 3 z'ijoro baba baramanutse. Mu kumanuka bageze hafi ye neza yo mu gakaritsiye, baparitse imodoka. Urumva uyu Thierry yagombaga gusubira hehe we nyuma ya noheli, yagomba kwita asubira mu mujyi. Cyabaye ngombwa yuko rero Cynthia amubwira ati se kwejo uzagenda, ubu koko kandi nkaba numva hari uburyo nshaka gushotorana nawe, waretse tukongera tugashotorana bwa nyuma. Ugira ngo aho mu modoka bajimije amatara, babikora byihuse cyane, fast nta bintu byo kujya hirya hino. Cynthia yumvishije ibintu ari ubuki, yumvishe ibintu bimeze neza. Baba bashoje ibyo basoza, abizi hari mu byaro saa 3:30 abantu baba batangiye kwiryamira ibiki. Aba yakeje ya modoka, aragenda mugeze imbere y'iwabo, amukubita akabiza ati wakoze, twagiranye ibihe byiza basi. Ariko ubwo mbere yuko bava hari ku Gahembe hari agafarumasi, bazi farumasi nyinshi zikora 24 zirara zikora. Uyu
Cynthia yabwiye Thierry ati rero urabona twakoze ibintu nta bwirinzi, reka ngura akanini. Yaguze akanini, ka kanini kamara amasaha 72. Ukoze ibyo bintu nyine bidakoreka, gukora ibintu utarashakanye n'umuntu, mutaragize, mutari n'inshuti, mutari iki, kugira ngo nyine hatazagira ibibazo bivuka abanyweye. Ka kanini ubwo yarakamanukanye, baratandukana, basezeranaho, basi buri wese ajya kuryama. Mu gitondo rero uyu Thierry yamuciyeho amubwira ati nsubiye he? Nsubiye town, ubwo nawe nugera town tuzavugana. Nuko nguko rero Cynthia kuri Noheli byamugendekeye. Ugira ngo ntiyari ubuzima buvanzemo n'ibintu bidakoreka no gushotorana. Burya hari ukunywa inzoga, hari ukwishimira umunsi mukuru, hari ukurya neza, ariko iyo haburamo ikintu kijyanye no kwinywera juice, burya uba wumva nta kirori wariye. Cyane cyane ku rubyiruko, si no ku rubyiruko gusa, n'abantu bakuru iyo bariye bakanywa bagatembera, ikiba gisigaye ni ukwinywera akajuice cyangwa se gushotorana. Bagashotorana, buri wese agashotora undi n'undi agashotora undi. Nuko rero Cynthia igistori cye cyagenze muri ibyo bihe bya Noheli ya 2018. Yabayeho ngaho, haciyemo nk'iminsi 3 nyuma ya Noheli agaruka i Kigali nawe kugira ngo akomeze akazi, bitewe nuko konje bari bamuhaye zari zirimo zirarangira. We na Thierry bakomeje nuko nguko igistori cyari cyifashe. Wenda nzabagezaho part 2 y'ukuntu byaje gukomeza bikagenda hagati ya Cynthia na Thierry, ariko nyine nuko nguko byagenze kuri iyo Noheli ya 2018. Nuko nguko rero igistori cya Cynthia cyari cyifashe. Tumushimira cyane kuba adusharinze life story ye cyangwa se life experience ye, akatubwira ibintu uko byagenze. Iki gistori rero ni igistori gishimishije cyane. Narababwiye ngo abantu batarakora subscribe bazajya bacikwa n'ibistori bidasanzwe. Mukanya ngiye kubagezaho igistori giteye agahinda. Mutegura ubutambaro kuko muraza guhanagura amarira menshi ari bushoke abava mu mubiri. Ngaho rero nguko twarabiyemeje, twarabihaye, kandi koko ntago tuzigera tubatenguha n'umunsi n'umwe. Reka tubonane ubutaha. Bye bye.